Mwatubujije kwica, ariko aba bantu batwiciye ntabwo ari abo kureka gusa ngo bagende gutya, kubera ko ndi bumwice mukajya kumfunga cyangwa mukajya kugira gute. Bakagenda akamwica, yarangiza akirasa. Ibintu biremereye kubwira abana uti musigeho, mutagira icyo mukora, ndetse babikoze ukabahana, bageraho bakabyemera: "Rwose mutubabarire." Kubera iki batabikora? Niba twarabwiye abana bamariwe imiryango bafite imbunda, twabwira tuti: "Ntimwihorere, ntimwice abantu, abantu barabica, ariko mubyirinde," bakabyemera.